ninde wagura inka kandi amata ari ubuntu. Uyu munsi abasore bari arabasha kubona umuntu umwitaho, arabasha kubona umukobwa umutekera rega kuzuza, umukobwa agateka kuzuza frigo. Hano hari sosi, sombe, hari ubunyobwa, hari inyama, hari dushyimbo bishyize muri freezer hejuru, buri uzajya ugenda ushyushya agafata baga yagataha, cyangwa wenda ubwahamaze icyumweru asize frigo urahava haza abandi bakobwa ibyo biryo babitikure uzagaruke nanone utetse. Umusore uribaza uri kumwitaho nk'umugabo wawe, kandi uragiye uratetse, uramusasiye, urakorupye, inkweto urahanaguye, everything. Warangiza uhamaze icyumweru, you are sleeping with him like every day, aho mwasezeranye, hanyuma uragiye uricaye, relationship ibanza umwaka umwe, 2, 3, 4, 5, kaza kunyandikira Clarette nakora iki ngo umusore propose. Nanjye nkakubaza n'icyo ufite expectingaga cyangwa yari supposed kubona muri marriage uyu munsi utaramo nothing. So uwo musore ni yihe motivation azagira yo kugupropose? Ni nko kujya ku ishuri wiga ubuganga n'urugero, ni imyaka 7, 8, ukigera ku ishuri director arakubwira ati no, reka nguhe degree yawe, hanyuma muri za shuguri zawe urebe muri schedule yawe aho uzajya ubasha kubona akanya wenda nk'iminota 7 cyangwa 10 cyangwa nk'isaha imwe unyaruka ugiye ku ishuri wiga. Degree yawe urayifite already from the first day ugeze ku ishuri bagwaye degree. Ntabwo uzaba serious kubera ko degree urayifite already, So rero umusore wamuhaye degree ya marriage arayifite, iyo benefit arayifite. So ni iki cyamupushinga gushaka, maybe wenda ibindi kuvuga uzabyumva nyuma, cyangwa wenda bamwe muri mwe mwarabibonye, ariko like I said, who pays for the cow when the milk is free? Like really, ninde wagura inka kandi amata ari ubuntu? Nobody.